kandi kanywa n'ingagi yengore ibara kutuma hati ya iyo rakuruho nakuyoka kare Jean leta muri si yange kana benta ku mangu bina zibere biti hati ya pesa ukabana kana muntu ni ukabana kuma mukaye bagahangaye rero ngwenu mwije umungaji mugenda ati ya umutarebireho mujyategeka aba ni aba burire mwihango ni kanyane zati ya nazo zina magandi mazina eje jino kanyane jina jawe uji wajeta kwa kwa ati obo kutawo kuchuna nyangwe jini kanyane kashi jina jima mge ni we ati we jina jawejo kakuma jogu nina na shanga zika nyiri na janti jine mwanyazi ni teachers wenu wisi ya mbugi ni tora manyi mbina nabu kama ni ati ya kutogu nabu Nenda ku munda. Ninguém na internet, não, já não está na internet. 98.